icyubahiro agira umugore, umugore umunyacyubahiro agira mu isi n'umugabo we. Yaba akijijwe yaba adakijijwe, ni we nyakubahwa, ni umutware we. Uko yabareshya kose, ibirapima byose, ayo yize yose, ni uwo. Amina. Kandi ikitangaje cy'uyu mugabo kurya mu mubona byaramutswa twaheruragarutse ateye nk'Imana. Kumwe Imana ifuhira icyubahiro cyayo, niko n'umugabo agifuhira. Yanga umuntu kimwima kubi. Yanga umuntu umwima icyubahiro cye. Intambara yarota burya. Kandi n'abasore bakiri bato nuko. N'uduhungu turagikurana utu twana tw'udusore. Akana gasore ikikubwira ko katangiye gusoreka, ubona kagishaka. Ubona gashaka icyubahiro. Sinzi ko ubushize nabivuzeho gatoya. Ndasuhuza abantu bose badukurikiye muri uyu mwanya. Twe turi i Kigali, turi mu masaha y'igitondo, hanyuma abari mu masaha y'igicamunsi ni ku manywa, mugire igicamunsi cyiza. Abari mu masaha y'umugoroba, mugire umugoroba mwiza. Ndabashimiye mwebwe muri kureba iyi videwo. Mushobora kuba muri mu migabane itandukanye, abari muri Amerika, abari muri Australia, muri Aziya, ndetse no muri Europe, n'iwacu muri Afurika. Imana ibahe umugisha kubwo kureba iyi videwo. Turashimira abantu bose bageze kuri iyi channel bagakora subscribe. Imana ibahe umugisha barakoze cyane. Hanyuma kandi inkunga ikomeye ni ugukora share. Iyo usangiza abandi iki kiganiro, uba utanze umusanzu ukomeye. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza. Tugiye kwakira umubyeyi wacu, umwigisha, umushumba, kandi akaba n'umubwirizabutumwa. Imana yamuteguye kugira ngo umugihe nk'iki uzabashe kumva ibimuvamo. Ntabwo ari ubwubyiha rero, ni Data ubimuha kuko niwe wamuteguye. Unyemere rero tubanze tumusabire umugisha kugira ngo umwuka w'Imana amushigikire abari natwe muri iki kiganiro. Data turagushimye, tugushimiye ubuntu bwawe no kugira neza kwawe. Kuba turiho si uko tubikesha uko twakoze neza, ntitubikesha imirimo myiza no gukiranuka, ntitubikesha ikindi, ahubwo tubikesha ubuntu n'imbabazi watugiriye. Kandi tubikesha ko witanze ku musaraba, Kristo kamena amaraso, kugira ngo aya maraso aduhuze abe ikimenyetso gikomeye, ikimenyetso kidukuraho ibindi bimenyetso byose, ikimenyetso kidukuraho umuvumo wa karande, ikimenyetso kidukuraho ibyo badutongereye, ikimenyetso kidukuraho ibyo batuvuzeho, ikimenyetso kitwinjiza mu masezerano, kandi ikimenyetso kizatugeza mu ijuru. Niyo mpamvu uyu mwanya dushima amaraso wamennye. Kristo, tugirire ubuntu bwo kuganira n'isi yose. Ntitubiheshwa n'ikindi, tubeshwa n'imbabazi zawe, kuko hari benshi batakiriho, kandi ubushize baratubonye, ariko umunsi ntibari kutureba, ntibari kutwumva kuko batakiriho. Data uhabwe icyubahiro ko twe turiho, uduteguye mu gihe nk'iki, maze natwe turakwitaba kugira ngo dukoreshe ibikwiriye. Umugaragu wawe, mujakazi wawe, uwo watoranije mu gihe nk'iki, Data ari imbere y'isi y'imbaga yose, hari byinshi yiteguye kuvuga. Navuga ibivuye muri we ntacyo bimarira abantu, ariko nabwirizwa na mwuka w'Imana uri muri we wateguye kugira ngo amubere umwigisha, umufasha, umujyanama, aramushyiramo iby'ubwenge bikwiye kandi bikwiye gufasha isi yose bikayikomeza. Icyubahiro kibi cyawe, umuntu wese uri kureba iyi videwo ntaba ari we, ahubwo afashwe na mwuka wera umusobanurira ibyo agiye kumva no kureba, hanyuma kandi umutima ukomeye waba uhari woroshye kugira ngo umuntu wese abashe gufashwa n'aya magambo agiye guhomekwa n'umukozi wawe. Urakoze kugize neza. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Tugira umugisha wo kubakira, mushumba, muratwemerera impamvu musuhuza abadukurikiye muri uyu mwanya, hanyuma tuze gukomeza nyirizina, ariko twagire ubwo buntu bwo kumva umudusuhuza. Ndabaramukije bene Data, dusangire urugendo rujya mu ijuru. Pasiteri Michel Zigirinshuti, bampaye akanya ko kubaramutsa, nshimishijwe no kongera kubana nawe uyu mwanya. Imana iduhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ubushize twagiriye umugisha wo gusangira ikiganiro, ntekereza ko cyafashije abantu benshi, tugendeye muri komantere. Nta komantere n'imwe twigeze tugaya, komantere nyinshi z'abantu baravugaga bati hakeneye ibiganiro nk'ibi bibasha kubaka abantu. Kubera ko kenshi sinzi uwavuze ngo byose byarumvishwe ngo hasigaye kumva impanda.
nubundi bantu benshi basomeye ubutumwa bwiza abantu benshi baranakizwa bakira gakiza ariko uburyo bakitwaramo icyo kibazo abantu benshi bifuje kuba abagabo n'abagore ndetse banabigeraho barabisengera bigeraho ariko ikibazo gikomeye gutuma umuntu yitwara mu rugo kugira ngo nawe abyara bazamuvaho bagakomoka kuri we bakaba umuryango ibiganiro rero yego iyo twagarutse ubushize aho twavugaga ko uburere buruta ubuvuke yego uyu munsi rero dusa n'abatari bujye cyane cyane nyuma y'icyo kiganiro ahubwo dusa n'aho turi bukomereze aho twari tugeze ntekereza ko iyo turiho dutekereza ku muryango tukawubaka dushingiye kuri Bibiliya n'ijambo ry'Imana bidufasha kugira ngo n'itorero rizima ritegurwe muri uwo muryango iyo mpamvu uyu munsi turi buze gusa n'abakomereza aho twari turi ubushize ariko dusaba umubyeyi wacu kugira ngo yongere aduganirize cyane cyane kuri rya jambo rya Adamu na Eva ariho tuza gufatira gato mbere yuko tuza kwinjira mu kiganiro nyirizina kuri uyu mugambi w'Imana imaze kuri mu muntu urongera aho bajije twize ubushize ijambo ryo muri Malaki 2:14-15 kuki itahisemo création en même temps kuremera icyarimwe twahabonye ijambo rivuga ngo icyatumye hitamo kurema umwe ikamuha umufasha yamara kumuha umufasha bakororoka bakabyara ngo yashakaga urubyaro rwubaha Imana ubwo twabivuze gusa nayo n'ubundi yego urubyaro rwubaha Imana bivuga ijambo ijambo kubaha Imana donc la crainte de l'éternel ijambo kubaha Imana abantu ntibazibwire yuko abayubaha ari abakijwe gusa ntabwo ari abakijwe gusa buriya n'abanyabyaha bafite ukuntu bayubahamo bakayitinyamo icyo babura n'imbaraga zo kwaplika gushyira mu bikorwa ubushake bwayo ariko barayitinya baba bumva yanabana nabo mu bintu byabo baraniyambaza umujura agira tumva mbonye mbyibye mana niye mbisohoze mbonye mbisohoye mu nzu umfashe mbisohoze habaho ugenda uvuga ati nta maraso nzagusha sinzica ariko mbonye gusa wasinziriye nkarinda ndimene idirishya nzabiterura byose kubyumva yewe n'umupfumu n'uragura n'uruga n'urugisho byose cyangwa ati mva ntako ntakugiriye ahasigaye n'aho Imana y'u Rwanda ibyo byose izo mvugo nizigaragaza ko buriya mu muntu wese wavutse ufite ubwenge harimo kubaha Imana icyatumye Imana ishima ko habaho umuryango wa mbere twari gusobanura ushize ko yagira ngo muri uwo muryango hakomoka abantu bayubaha mushumba Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagire neza wa muntu arakuze arororotse arabyaye ariko ahindutse mubi icyo kuba mubi hariho ibyo bibira yita ngo ni ariko n'abantu babi bageze aho yindi nyito hari byose ngo ni icyaha cy'inkomoko icyaha cy'inkomoko iryo jambo icyaha cy'inkomoko burya baba bashatse kuvuga ya magambo muzi aba mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 45 burya bavuga icyaha cy'inkomoko nibyo bavuga yewe na nari yaba mu Baroma burya abantu bose bavuga icyaha cy'inkomoko nicyo bashaka kuvuga kamba basomere mvuge ijambo ry'icyaha ko gatoya dukomeze 15 umurongo wa 45 aravuga ngo uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ari we Adamu yabaye ubugingo buzima naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo donc Adamu wa mbere yabaye icyaha amubi
impaka zabyo tuzisanga mu itangiriro mu gice cya kane cya gatatu ni cya kane harahantu nahoze nsoma hagendanye n'umugore n'umugabo nsanga avuga ngo umugore niwe acumuye acumuza umutware acumuza umugabo urinjira mu mugore niwe wakoze icyaha umugore niwe winjira icyaha mu rugo basore bambabarire bashiki bacu ndabakunda si bo baravutse barabisanga nta cyo mfa nabo ariko niko bibiliya ivuga umugore niwe wazanye icyaha ahubwo hirya ye none turiho cyaturutse inkomoko yacyo icyo cyaha ubundi bwo cyavuye kuko niwe ntiyabyutse yabigambiriye byaramugwiriye noneho icyaha cyaturutse ku nzoka kuko iyo usomye mu itangiriro usavuga ngo inzoka yarushaga izindi nyamaswa zose uburiganya ariko urenge nibaza muzareba inyamaswa zose uko ziteye zifite imiterere yihariye intare ifite uko iteye ingwe ifite uko iteye urukwavu ifite uko ruteye ariyo bakame agaca cyangwa acurama ifite uko ruteye ariko muri ibyo bintu byose mutegereje ngo inzoka aba ariyo yitwa ko ariyo ngo irusha izindi ki uburiganya icyo gihe inzoka yabaga mu biti abantu babyumve ko gukuruza inda hasi ni pinisiyo siko byahoze harya yego ni igihano buriya gukuruza inda hasi iri mu gihano ariko siko yahoze mu kurimo kwayo yarasotaga komusenje simbuka muzajya mu ndusi hari agasimba kigira gutyo abantu bazakabona ko icyatsi kibisi hari agasimba kajya gutya kagasota nayo niko yahoze yarasimbukaga kandi kaba mu biti hanyuma uri umunsi uhura n'umugore yamuganirije ihagaze mu giti kandi cy'imbuto ziribwa aho yamuganirije niho umugore yabereye konvenki yaramwemeje nicyo cya kintu bavuga ngo uranyemeje kugenda uranyemeje inzoka yaramwemeje nanone abantu basobanukirwe icyatumye mwemeza adamu yari yagiye icyo kintu kirambabaza buri gihe adamu wari gituma buri gihe ingaruka ku nshingano zitwa iz'umugabo ni nabyo tuza kwinjiramo hari ibishinzwe twabivuzeho twabivuzeho gato dukomeza adamu niwe wahawe amabwiriza yose abaho le regle a respecte amabwiriza yo kubaho turabagaruka jisitoma turanabagarukira amabwiriza yose yo kubahwa yo muri ubu busitani le regle a suivre amabwiriza yo kubahwa ngo mbe muri ubu busitani ni umugabo wayahawe ibyo kwirindwa ibyo gukorwa imbuto zo kuribwa izibuzanijwe byose niwe wabihawe izo burifingi zose wasanga n'umugore atarabize jisite eva nete para ntabwo yari ahari yari yakabaho kugira ngo ntabwo yari yakabaho noneho ikintu kibabaje nubwo twamaze kuvuga ko ari we wagize gute wazanye icyaha rugo hari abafaransa ngo malerezima infotinatire mu cyongereza umugore ahura n'uwo mushukanyi atari kumwe n'umugabo ufite burifingi noneho iby'inzoka iganiriza umugore byose ibimuganiriza umugabo atari aho nibura ngo agire ate yenterivone aho uri gusubiza ameza masikini icyo kintu kirambabaza cyane arakomvenki araganzwa ngo aremeranye nasoroma ku mbuto
araryakira n'umugabo buriya mu gice cya gatatu umurongo wa cyenda ije guhamagara ije kumusura nk'uko isanzwe imusura ikazi ihamagara ngo Adamu urihe nuko yari imubuza imenyereye kumusanga kandi yamuhamagaraga noneho umugore wari kumwera mubonye amufite irahamagara rero wizi irahamagara usanga ubonana irahamagara usanga isura uri ntakimuhamagaraho nta n'ikindi banaziranyeho uwa mama nyiramama wanjye yibereye hariya irahamagara uwamenyereye kuwawe buriya niyo mpamvu mu rugo ntabwo umugabo akwiriye niba narubize mbisubiremo ntabwo umugabo akwiriye kureka ngo umugore aba ari we witaba abantu bose abakomanda ari we ubakingurira aba ari we uvugana n'abafundi aba ari we uvugana n'abumva amatafari aba ari we uvugana n'abasinkwi aba ari we uvugana ntabwo rwose umugabo akwiriye kubyemera nicyo navuze ubushize inshuti za kirisito bene data mbabwira ngo byanga bikunda abagabo dukwiye kwisubiraho ku kigendanye na responsabilite vurema bene data abagenzi bange b'abagabo mumbabarire mbivuge ni ibintu mbona nagenzuye igihe kirekire hariho na manka muri ino minsi ikintu cya responsabilite z'umugabo kirabuze rwose narababwiye ko umugore wahaye kuvugana n'abafundi wahaye kuvugana n'abashumba b'inka niba uzigira wahaye kuvugana n'abenga ibitoki niba ari umwenga wahaye kuvugana n'abahira ubwatsi wahaye kuvugana n'abahinzi bo mu mirima urya mugore ujya wamugaburiye urya mugore ujya wamutanze kuko icya mbere mumenye ko iyo umugore avuga buri gihe umugore avuga n'abantu b'abagabo bamubonamo ko ari ingare wa mugore bamubona ko ashira isoni bamubona ko ashyanuka ntibyumva neza kubera iki nuko yahagaze mu mwanya wo kuvuga nabi no gutegeka kandi imana itarabimuhaye ntabwo se ashobora kuba nk'uwo kwa nabaye si byo nkubwira se ni ibyo nyine nk'uko uwo kwa nabaye abigayire nawe ubwo yarabyivugiye ati umugabo wanjye ni ikigoryi abagore barahari buriya nabari ntiyagomba mbe abigayire si wowe agomba kuvugana na dawidi kuba waravuganye byagize umumaro byagiriye umumaro urugo yego ariko kuki se nyuma umugabo umwana yamwishe ariko ariko birivuga yarinze dawidi kugwa muri icyo cyaha cyo kwica nabare ariko mu minsi mike ngo agire ate ubwo arapfa imana iramwicira tubyite gutyo rero ikintu cya responsabilite mu bashakanye mu rugo ntabwo bene barimo kuyikoresha noneho rero tugarutse mu ngobyi ya edeni uriya mushiki wacu eva amaze kuzana imbuto ziriwe icyaha kibaye icyaha mu rugo kandi byatinze kigira n'ingaruka kizana urupfu mu rugo kandi ntiyicabire abera amaze gupfa kandi n'imana iramuhanira amuvuma imugira igicamu cye n'inzererezi ndetse yari yabanje kumuhanisha icy'urupfu kivuga ngo uzakubona wese azakurica asabye imbabazi imana iramubabarira ariko kugira ngo imana igire imbabazi yaramubabarire iramubwira ati icyo cyaha cy'urupfu humura icyo kwica gikuyeho ariko gusa uzatumira uzohoha uzahora uzerera nyuma rero imana yabashumbushije seti ari we wakomotsweho n'abatangiye kwambaza izina ry'uwiteka itangira muri 2025 twihuse rero mu by'ukuri urugo rwo kwa Adamu ni uko rwamaze kurwinjiye mu cyaha yisobanura avuze ngo numvise imirindi yawe ndahunga nshaka ahantu nihisha kuko nakoze icyaha
ninde wakubwiye se ko wagikoze ninde wakubwiye ko wambaye ubusa se wabwiye icyo wambaye ubusa kuko yaraze umuntu ahunze kuko nambaye ubusa icyo ni ikintu cyababaje imana kubona babimenye aho kandi abantu kumva neza kumenya ko bambaye ubusa byababaje imana kuba babimenye byababaje imana kuba babimenye ko bambaye ubusa ubundi bo ntibagomba kubimenya babibwiwe n'iki nyine ni uko bari igiti ku mbuto automatically yahise erega bari bari icy'ubwenge kimenyesha abantu ikiza n'ikibi baba bamenye ko bambaye ubusa urabyumva noneho impamvu imana itashaka ko bamenye ko bamenye ko bambaye ubusa ni ya yindi iri mu itangiriro avuga ngo kandi uwo mugabo n'umugore bari bambaye ubusa ariko ndibabimenye uyu munsi wa none n'ubundi hari ibintu burya imana iba idashaka ko tumenya mugenzuye mwasanga hari ibintu imana iba idashaka ko tumenya ibona ko nta kamaro bitumariye cyangwa igihe cyabyo cyo kubimenya kitaragera ntikiragera kandi tubimenya ibicumuro birahera ubwo bitangire bihera ubwo bitangire niyo mpamvu usanga hari urugero rw'umwana umwana uko azamuka hari ibintu atazi icyo gihe aba ari mwiza uko agenda agira ibyo amenya bikaba mubi niyo mpamvu usanga birutsa ngo ku by'isi mube abana ku byo mu ijoro rwo mugira ubwenge aho ku by'isi mbere nk'iki abana nk'abaswa ku byo mu ijoro mugira iki ubwenge subira kwa damu gato nayo amakimbirane yatangiye mu rugo nibwo yatangiye nyine umunsi ubwabo atari guhura ubwabo dore ibi bintu nicyo nkoreye dukurure mwumve murasanga mbere y'uko bava mu mwanya imana yajyaga isanga mwadamu cyangwa ikuntu hari utuntu tw'impaka twabaye utu tuntu tw'impaka rero ni two twavuyemo n'ubundi kumureka ni wa mugore wampaye ni wa biteye yabiteye ate yagiye asoroma ku giti watubujije ararya aranzanira yewe madamu wagiye ute wazisomye ute niba ati nanjye sibye ni ukuri ni inzoka yabiteye nahuye nayo iranshukashuka burya rero ni musomo mu itangiriro hariya emesi umva uko havuga rero mbabwira ijambo riri ahangaha njya nibaza ngo ariko ijambo abagabo bose bajya barimenya ngo ukagira impano ibice bingahe igice cya gatatu umurongo wa 17 17 wahansomera nkumva ari mu mwuka wo kugusomera yego na damu iramubwira iti ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazakiryaho uzaniye ubutaka kuvumwa iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibivamo ugombye kubiruhisa uzajya 18 yego buzajya bukumereramo imikeri n'imitovu n'ibitovu nawe uzajya urya imboga zo mu murima 19 19 gututubikana ko mu maso hawe niho hazaguhesha ubutumwa niko niko haza oyasha gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha ubutumwa uri rugeze ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo wakuwe uri umukungugu mu mukungugu urimo uzasubira ndashaka kuvuga iri jambo iki ni wo nyine ni wo ndaza kuwusobanura mbabwira icyo adamu wa nyuma yaje gukora haleluya adamu wa nyuma yesu kirisito haleluya reka nivugire ijambo rivuga ngo ubwo rero wumviye umugore naho nashakaga ubwo wumviye umugore murabona ko deja imana ibaye nk'imu abaye kundane adamu menya ko ibyo ngiye kuguhaniza byose icya mbere ngiye guhura n'uko wumviye umugore
bwiye responsibility navugaga. Ubwo wumviye umugore. Icya mbere. Uzani ubutaka kuvuga. Ibaze gusa kugo kumvira umugore ra. Byonyine. Buriya mu byukuri ibintu twita kumvira abafaransa babyita obéir, obéissance. Gutega umuntu amatwi. Cyangwa se twabyita wenda honorer, kubaha umuntu. Ugiye kureba mwasanga hariya nta obéissance yabayemo, sina honneur yamuhaye, no, gusa yamwumviye. Kandi yatamwumvira. Ntacyo byari gutwara urugo nubwo wenda byari kubabaza Eva. Bada urabyumvise? Nubwo wenda byari kubabaza Eva. We will exist. Ni ikintu cyumvikana nta muntu utacyumva. Kandi suppose ko Eva yari kuba enervez. Akababara. Akujiriye. Ubuse kuki wanze kurya kuri izi mbuto koko? Ubuse nzizanye no gukunda jyewe? Akuma. Wanyetse ikibasi. Ukeretse ko nzivanye hehe. Shira urambabaje. Ubuse tuzazi hano. Nta mwana uri aha ngaha. Nta mukozi. Ubuse nzazi iyo zose nzazi muri sunuro. Urumva? Daniyeli sinibwira ko Eva yari kongera kwemera kuryaho. Imbuto umugabo yanze. Ndabona uvuga kuvuga ati okay kugeza ubu je m'arrête par ci nange sinongera kuryaho wenda tukazanaburira naho ngaho ariko yemeye ararya yaremeye ararya iki kintu kiva kuko wumva umugore gusa iri jambo ndashaka kurivugaho bene data bambabure bandeze amatwi ubona ubona Imana idashaka ko umugabo yumvira ibintu byose ku mugore. Hari rero nzajya mvuga wanavuga ati semishiri aba mu isi oya iyo murimo niyo mbamo ariko hari ibintu ubona ko Imana idashaka ko umugabo yumvira ku mugore. Nabo umujyanama nibyo koko bajya inama sibyo basheringa ibitekerezo n'imishinga y'urugo urabyumva ariko umugabo amenye ko ari umutwe kuko ahazamusaba gufata ibyemezo natabihafata nyuma azabyicuza kandi umugore agira ate amubwira kane amutabe mu nama yigaramiye abisi nabo turi kumwe nanjye ndimo nitukumva nonaha tuhita tukubwira ngo isi ya none urimo urayisubiza mu isi ya kera no siho gisubiza ntabwo ari gisubiza kandi ndayisubiza mu ijambo ry'Imana sinyisubiza mu ryamo ya kera kuko ijambo ry'Imana ryo ntirihinduka nubwo isi ihinduka. Okay, ntacyo turabireba tugeze kuri Adamu wa kabiri. Turabireba. Nicyo Adamu wa kabiri ari Yesu Kristo. Noneho uze ndi ubutaka kuvumwa kuko wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije kutazakiryaho. Urumva ko yigarutse kuri za briefings zose yahawe imbere. Ni nk'aho yakamubwiye ati wagombaga guhagarara mu byo nakubwiye hakaba ibyo bikubakira n'umugore akaba ariyo agenderaho. Okay, reka twemere ko no kuba utaruri iruhande rwe ubwabyo ni ikosa. Ubundi yagiye ati yagusize ati wasigaho igihumbi bike ni wese wasigaye ku rugo basi yagiye ati rero yahuye n'inzoka ate mutari kumwe turagitambutse. Okay, none se aho bahuriyeho kuki wibagiye ibyo nakubwiye? Ariko nubwo tugitambutse tugihuze na n'uyu munsi kuko wavuze ngo na n'uyu munsi wa none me na n'uyu munsi wa none ndashaka kubabwira ko umugore ukunze ibirivuga agendera mu cyubahiro n'igitinyiro cy'umugabo we atagiye mu Bushinwa akajya kurangura kamara. Reka nkubwire akantu kugira akantu nigeze n'igisobo batse ngo
ndababwira ngo mwabagawe mu bintu mwirinda ni mwirinde gusiga umugore irinde gusiga umugore wawe mutashyuka mwatumye mu mwembe gusiga kumusiga kandi mutashyuka mwatumye mu mwembe yewe nibi ngibi usanga umwe afite imodoka ye undafitiye burya mu byukuri bikwiye kubyo kubafasha mu kazi ni byo twavugaga bya kino gihe kino myaka yego ni byo twagize none activity zo mu kazi kuko ava hanga hajya mu kazi ntibajyana birumvikana ariko ni ku itumereye ariko byose biri busabe kunezerwa no gusabana n'abantu biri wahuze n'abantu bwi yawe mujyane muye cyangwa fungiye mujyane muye wigirayo ngo bakwicaze ukwawe nawaze nyuma yicara ukwe byagombye buryo ubundi byagombye kuko uyu mubiri w'umuntu numva hano uvanda ariko ubundi umubiri numva hano uwandi muri uru rusengero umubiri numva hafi yanjye n'uwandi usibye ubashyize mu intera ya metero imwe uyu muntu mbyiga ni indi byagombye buryo ibiba hariya byose byo bizana ingaruka Adamu rero ubutaka buravumwe kuva uyu munsi buzakumera amaho n'ibitovu sinzi uko abantu barabizi ntabwo igiti cyose cyihwa cyaremwe Tout arbre des épines, igiti cyose cy'amahwa. Ntabwo kiri mu byaremwe bitara création. Mu gihe Imana yaremaga itaramurema, nta giti cy'amahwa cyari. Igiti cyose cyihwa cyameze ari igihano. Umugore yigeze aragwa umugongo. Umugore yabwiwe ibintu bitatu. Kuba mu rugo cy'ukora akazajya abyara abana babaye. Nuko kuko nabyo buragenda babihunga. Ya minsi imwe ko twavuga abagore ntibashaka kubabara batangiye badashaka kubabara none ntibashaka no kubyara no kurera birangira bibacitse kurera wari ufite abyaye nyine buriya abagore baragenda bahunga iby'Imana yari yabahaye baragenda bava muri misiyo yabo nk'uko natwe abagabo dushinguka mu byo yego ubona bavuze umwanya munini n'abagabo baragenda bahunga wa mubabaro Imana yavuze nzagwiza umubabaro wawe ufite inda uzajya ubyara abana ubabara kwifuza kuzahera ku mugabo wawe nawe uzagutwara uzagutunga ibyo narabibuze ubushize simbisubiramo kandi ubu rwose barabyose bihagije bagiye babihunga rero ubungubu hari uvuga ati ndemera nsame ndemera ntwite sindyanga ariko neza umunsi wegereje ngende bajye gucya bateruremo ariko ntariwe sinkeneye igisiyo ariko reka mbabwire nk'ubu mvuze ijambo ryitwa igise nicyo cyamariraga umubyeyi w'umwana iyo umubyeyi yaburaga umwana asanze umwana adahari cyangwa se umwana yajya kuvoma yatinda gahagarika umutima ni igiseke yibutse ariko ariko ati ntaho atambuke dukomeze tuvuga ko buri munsi mu rugo n'umugore barimo baragenda bava mu nshingano z'ibyo Imana yabahaye ntuvuze ngo dukomeze reka dukomeze kuri iki kibazo ejo bundi umwana yabajije kuki bavuga ko umwana warezwe neza ari uwase wabaye mu baruwa nyina yarezwe na nyina utandukanye uravuze ngo warezwe nabi ni uwase oya ni uwa nyina ubona ko ni uwa nyina warezwe neza ni uwase ngo ni uwase ariko waruzi ngo wabaye mubi ngo ni we wa nyina bavuga ko uwo mwana warezwe nabi nyine wabaye mubi ari we ngo uwa nyina hanyuma ngo umwana abaye mwiza ngo ni uwase ngo ni uwase siko babivuga mu banyarwanda kubera ibintu rero ibyo byo ni imvugo z'abantu bakuru
ariyo Petero yandika yavuze ngo ndabyo tugomba kwibaturwa. Tugomba kuba tubye ikintu. Abana bose barezwe neza bikwiye gushimirwa ababyeyi babo bombi. Yego, nyamara nongera amakanga. Kano kanga ndagafata kuri kote ya Culture Rwandaise mfate na Bibiliya. Tugiye dushaka kugira tubihuza byombi kugira ngo abantu bumve neza. Umugani w'Ikinyarwanda wavugaga ngo urumbije umugore ntasarura abana. Murawuzi? Ngiye ngira ngo ni ubwa mbere muri kishije kuba dukurikije barawuzi. Urumbije umugore kurumbya, urumbije umugore ntasarura abana. Yego? Hanyuma uravuga ngo ukurusha urugo akurusha umugore. Ukurusha umugore akurusha urugo. Yego nyine ni uko ubwo ni ukubucuritse. Because the difference is inverse. Ukurusha umugore akurusha urugo. Ibyo ntibihuza na Bibiliya, murasanga ari byo ni ukuruza. Niyo mpamvu turi hano. Zaburi y'ijana na 27 iratubwira ngo iki? Turimo turi ibintu bikomeye, abantu Imana ifashe babyumve neza. Hanyuma nari nakubwiye ngo ujye undebera muri komenti tuzamenye icyo duheraho ubutaha. Umva uko havuga ku murongo wa 3. Dore abana ni umwana uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda nizo ngororamutima. Nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri, niko abana bo mu busore bamera. Hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, abameze bakintu bazakorwa n'isoni kuko bazavuganira n'abanzi babo bareba. Donc abana kuva kera nizuzabaga ari imbaraga z'umuryango, kandi iyo Imana yabatangaga mu rugo babaga bameze mu nk'imyambi iri mu ntoki z'intwari. Imyambi fresh yo kuhiga kurasa. Murabizi ko kera imbunda zitaraza n'amasasu, intwari iriho ni iki? Ni icumu, umuheto, imyambi yawe. Noneho rero iyi myambi impamvu avuze ngo ubafite bimeze nk'imyambi mu ntoki z'intwari, ni ko abana b'umusore bamera. Hari ufite ikirimba kibuze, ikirimba ni ikintu cyabikaga imyambi. Bivaho kugira abana benshi byari imbaraga, si byo? Ubu ntabwo benshi bakenewe. Ariko ntibakenewe nande. Kuki badakenewe? Aho naho ntiwagujya ukuramiriza. Ntibakenewe nande. Ntibakenewe n'isi. Ntibakenewe n'igihugu. Ariko nkubwije ukuri nyirabara bakeneye. Ndasubiramo. Ntibakenewe n'isi yaragwiriye ngo babaye benshi. Ntibakenewe n'igihugu urabona cyaruzuye. Ariko nkubwije ukuri ko nyirabo arabakeneye tu. Nyirabo. Iyi myaka ngezemo, sibyo? Iyi myaka ngezemo nkwiriye kuba mfite uwo natuma aha n'aha, nkagira uwo natuma aha n'aha. Njye mu bana banjye mfitemo abantu ubona bakunda inka. Inka? Oya hariya si hariya, ariko hariya ni byahariye byo mu mujyi wa Kigali. Ni byahangaye Kigali mu bishaka mu gihugu. Iyi Kigali murabona n'umuzayibamo yonyine honyine mu Rwanda. Eme, Kigali muzayibamo gutya hariya akagunga ugatsinda. Ubwo niho uvuga. Yagerageje ra. Tukareba. Ukigira hirya. Urumva? Noneho, ubwo aho ngaho ubona muri iyo domaine, abo ngaho ubona muri iyo domaine, nibwo uboherezayo. Niboherereza kureba inyini by'inka, nakugiye kureba ibyazo, si byo? Wenda wagiye kureba by'inka ubwo aranyura n'ahantu bareba aho bamenya ibishingwe by'ifumbire mu rutoki, mu birayi, mu bijumba, si byo? Ariko igitangaje, Mukankindi noneho uwo kongera kuri immigration, uwo kongera kuri banki, gukoresha ATM, kuzuza ibintu runaka muri cafe resto, kuri interineti, aho naho bisanga nkeneye. Ugomba kubikora kandi bikunda kuko nicaye hano imbere ya kazi unabizi. Yego, ni nabyo akunda. Si koko? Urumva ubwo ngizi bangahe? Babiri.
mukanye noneho umuntu wamenye ko twaterwa urushinge nuko twafata imyo yose nuko twafata imiti na siro utugira inama ku mirire nyamara mukwiye kurya imboga nyamara muri kibi nibi mugabo y'isukari muri ibisheke nyamara uwo muntu turamukeneye gusa batatu kangarukira aho ngaho icyo nzi nuko nyirabo niwe listen to me nyirabo niwe ubakeneye nyirabo niwe ubakeneye nyine niwe yagize ngo ngira byanze wese numva ko ngize batatu kandi weza umuntu utandukanye utandukanye noneho umva ari akantu nshaka kuvuga ku mugore n'abana sasa ku mugore n'abana zaburi ya 27 zaburi ya 27 kuko nubwo navuga byinshi gute ako sinibagirwa ahantu mba nari mvuye cyane nahoze iyo zaburi yavuga ngo iki ijana kuyo munani hahirwa ubaho uwiteka wese akagenda mu nzira ye urumva kuko azatungwa n'imirimo y'amaboko yawe kuko uzatungwa n'imirimo y'amaboko yawe uzajya wishima uzahirwa umugore wawe azaba niko muri namwe kuri gatatu umugore wawe azaba nk'iki umugore wawe azaba nk'umuzabibu wera cyane mu kirambi cy'inzu yawe abana bawe bazaba nk'uduti twa Elayo bagose ameza yawe amen amen umva hahantu umugore wawe azaba nk'iki nk'umuzabibu wera cyane produire azaba nk'umuzabibu ugira ute wera cyane utanga imbuto nyinshi mu kirambi cy'inzu yawe none se hari umuzabibu werera mu kirambi nta muzabibu werera mu kirambi aha bashatse kuvuga ko umugore wabyaye azakumera nk'umuzabibu wera cyane none abana bawe nabo bamere nk'uduti twa Elayo Imana ishimwe ngo ibi byo navugaga rero by'uko buri muntu hari inshingano yahawe agomba guhagarara kubyara no kurera ni inshingano zacu twembi ariko buri muntu wese ugasanga afite uruhare rwe muri abo bantu barakibajije ngo bagore benshi bataye inshingano ngo bajya mu bana babiha abakozi icyo kubiha abana no guhugira mu bana ndakivuge n'icyo kubiha abakozi ndakivugaho ngira ngo urabizi ko mu rugo ababishoboye kandi bakeya nibo bake bashobora kugira umukozi w'umuzamu wo gukingura akagira n'umukobwa wo mu rugo gufasha abandi bana niba bake babibashije bene ibyo rero bike mbacaka nibyo kubivugaho ariko nkanavuga na hahandi umukozi atari hari abana na nyina ziriya ngo zombi tugomba kuzifasha reka mpere ku rugo rubamwo abana na mama wabo kandi papa agomba kubaho kandi nyina agomba kugira ubumuntu akamenya inshingano ze nk'umugore mu rugo nibyo umwana nagenda ngo akingure ukagira ngo ubundi kenshi aho hantu hameze gutyo ntabwo aho banakinze twibuke icyo kamarembo yose adakinze si byo ariko uko byamera kose njya no mu byaro baracyugarira si byo mu byaro byo hirya ngiyo iwacu aho twaturutse baracyugarira imyugariro kirazira kumena imyugariro uri umugabo ukiyugururira
ugasanga ni urimo kurwana n'uyu nguyu wegura ubiseremo nikosa kuba akunda gacupa bakaza basinjije atabyiye kuri ndabimo kuraho hose harya nyine byo kugira muri cyacyubahiro harimo no kwihangana ko atashye gutyo yabonye gacupa nibutse abagore bafite abagabo badakijijwe ko kizira kuvuga ko umugabo we yatashye yasinze kirazira kandi yatashye yasinze nta mutwara usinda mutwara aranezerwa niko bimeze singusekeje nta mutwara usinda utazanye amazi masengesho mu rugo bagakandagira abazimu oya uretse abazimu se kugira ngo abazimu usohokanagira icyarimwe bagashiraho uyu munsi bishobora kutoroha reka nkwereke Petero yabivuzeho iki abwira abagore reka turebe ikintu yabivuzeho mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya gatatu namwe bagore nuko mugandukira abagabo banyu kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana bareshywe n'ingeso nziza z'abagore babo haleluya nubwo baba ari nta jambo bavuze even without preaching atiriwe abwiriza ingeso gusa zikamureshya zikamuhindura icyo abagore bakijwe ndakibarega ndakibashinja abagore bakijijwe bakijwe bafite abagabo badakijijwe ndakibashinja uku kuganduka kurimo ibintu byinshi uku kubaha kurimo ibintu byinshi hari icyo bita akeye kwakira urugwiro akeye shanereza guha umuntu ikaze uzi ko buri ikaze yonyine gusa buriya ikaze niyo aba bana bajya kwiga mu mahoteli ibyo biga by'amahoteli nicyo kintu cya mbere biga utaramenya ikaze no guteka byihorere byaryoha byabiha byahumura byanuka banza umenye iki ikaze iyo kaze niyo ikora ku ma reception rero umugore namenye ko niba umugabo watashye niwe munyacyubahiro ujya agira mu isi umugore umunyacyubahiro agira umugore umunyacyubahiro agira mu isi n'umugabo we yaba akijijwe yaba adakijijwe niwe nyakubahwa ni umutware we uko yaba areshya kose ibiro apima byose ayo yize yose ni uwo amina kandi igitangaje cy'uyu mugabo kurya mu mubona byaramutse twaheruhe uragarutse ateye nk'imana kumwe imana ifuhira icyubahiro cyayo niko n'umugabo agifuhira yanga umuntu kimwima kubi yanga umuntu umwima icyubahiro cye intambara yarota burya kandi n'abasore bakiri bato nuko n'uduhungu turagikurana utu twana tw'udusore akana gasore ikikubwira ko katangiye gusoreka ubona ko agishaka ubona ko ashaka icyubahiro sinzi ko ubushize nabivuzeho gatoya nimba nabivuze mujye munyibutsa kandi ngo binaryoha ariko bisubiwemo aryoha asubiwemo madaba wagize abana b'abahungu hano mu rugo umwana w'umusore ikikubwira ko yatangiye gusoreka kandi agatangira gushaka cyacyo hano babwiraga usanga yahagaritse kongera kwiha ibiryo cyo tujya gukora mu nkono mu gihe umwana w'umukobwa we akora mu nkono kuva yaba kugera ashaje kubera iki biri mu nshingano ze ariko umwana w'umuhungu ukimo kubwira ukabona ntabwo anywa arambera mu by'ukuri ukabona imyaka iracyari mikeya ariko ukabona ashaka kwicara ku meza bakabizana urabyumva noneho yaba yatinze ahantu nko mu gapira yatumenyesheje ariko abyumva abana banteze amatwi yatumenyesheje
kwari butinde mu gapira urumva haru gatindamo kuko wabo nta nta ikara ihari ibintu byumvikana nakubwiye ngo tujye dufata impande zose dufate buri rugero kubyo rwose rwiyumva bungije muri kimana buri wese yiyumvamo udafite ikara nkingi mu rugo ariko ntakeneye kureka kugapira cyo kora hari incuti ye igafite yego kugira gatarama kare kugapira kambemse cyaha tujye dufasha abantu boroherezi uyu mwana rero uvuye kureka gapira Manchester yahuye na Arsenal sibyo aho atahitswe ikibwira ko yatangiye gushaka icyubahiro ngicyase cyangwa icy'Imana arashaka nawe akingurirwe ubona umuco numvise baduteze amatwi ko uyu mwana w'umukobwa utangiye uzi umenye kubaha musaza watyo haleluya burya yabikorera na se nyina baye atagihari kandi umwana w'umukobwa icyo kintu cy'umuco cyo kwitwa umusaza umutozi ni isura ni ishusho y'ibyo azakora azagenza umuntu akuri mana w'umugisha ntabwo azicara mu rwongo yigame ngo ariko ngubu ngo ari koko ariko umugabo ari akuma ubu naje akuba ingufuri ndimbwa ndiki ni gisigara ku rwose akuma ubu se ni umuzamu w'urugo iyi saa yine kukugeza ku mana yanjye oke kandi niryamira ruhera inyuma ntaso ntaniso kandi uwo mudamu muto ushatse vuba n'ubundi ushatse vuba wakuze ngo barabona abonye yakiri mumbwire umwana utangiye gutya urugo ruzamara ameza angahe zo muri nyaka ingahe ni ikibazo noneho rero reka tuve aho ngaho ha wa wundi ubana n'umugabo we n'umwana n'abana nta mukozi tuze ku mukozi saza wa mugore we kuki wemera ko umukozi wawe mu rugo gutunga ibintu byarabananiye muhitamo w'umukobwa ndabizi ahantu henshi gutunga abakozi ibintu byabananiye bahitamo w'umukobwa kubera iki kubera imirimo y'igikoni urumva noneho imwe n'imwe y'abahungu nayo azajya ayikora uyu mukobwa kuki ureka akaba ari gukingurira umugabo wawe kuki umwemerera ko ariyo sura abona akigera mu rugo uyu munsi wose amasaha 12 ukaba ukemera ko ariyo sura abona kuki wemera ko icyo kiganza cya mbere akoramo yinjiye mu rupangu niba atari no mu mbavu ari byo amuhereza ibyo azanye kuki ari wowe wakira ambalaje umutwara atahanye kuki ari we umuha karibu mu nzu ni nawe umuzana akamambi yesu kirisitu n'amazi yo kugana iki byose ibi bintu ni bibi ni ubuswa ni ubupfapfa ni ubupfayongo aba bantu bafite imbunda mbese wire ko umugabo wawe hari undi umwitaho kukurusha urimo uramugabura urimo uramutanga hari abavuga ngo yasanze ndimo nita ku bana yasanze muze ndi mu bana reka nkubwire ukuri wari uzi yuko nubwo wamukikiye ukamufasha hasi yashaka agasigara arira ariko akazakura azi ko buri gihe iyo papa waje umufasha hasi ihinduka nibyo byiza kuruta ko tuzatubahugura abashe kutwumvira mutwumvire tuganiye ku musozo w'ikiganiro cy'uyu munsi ariko tubonye ibyo tuzahera ubutaha ibyo tuzabihera ubutaha reka tubareke mu ruhuke tugane ku musozo w'ikiganiro cy'uyu munsi ariko noneho musabira umugisha abantu badukurikiye n'amagambo y'inkomezi mu isengesho hanyuma tugane ku musozo kare mu kiganiro tuganiriye ku muryango ku bashakanye ku rugo rugizwe n'abantu benshi umugabo umugore abana twagize naho tugira noneho no ku bakozi barukoramo ndakwingize ngo uherekeze iki kiganiro n'izi nyigisho bene data n'abashiki bacu bacyumvaga bagira aho bagera ndagushimiye ko ubyumvise mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.